Ndagusuhuje, ni Metusere. Uyu munsi nageze kuri Tuza Official. Benshi ntabwo muzi, kenshi ntabwo nkunze kugaragaza isura yanjye, ariko uyu munsi ayiwe nta kintu ndavuga. Nasuye abana, nyabuneka, nyabuna nyabuna nyabuna, kora subscribe, followinga, dukomeze kuri Tuza Official. Erererere, bakwita nde? Nako ntabwo ngo bakwita nde, ese ko bitangiye kuncanga? Shaka uri mwiza mwana. Urakoze cyane. Uri beza. Murakoze cyane. Ngewe baramenyereye kuri Tuza Official, n'ubundi nitwa Diane nk'ibisanzwe. Nanjye baramenyereye kuri Tuza Official, nitwa Naomi nk'ibisanzwe. Yes, hano ndi kumwe n'iniga yanjye mwana. Ya, iyo nicaranye n'ibyana kenshi na kenshi hari igihe mba ikiragi. Dore umwana, Ariko dore umwana. Gusa ikintu nakubwira cyo mbere yuko nkwibwira, Yesu, wihangane. ubaye wicaranye n'umukobwa mwiza aka kanya, wakora iki? Wavuga iki? Mbese waba umureba ute? Tera comment. Nitwa Joshua nk'ibisanzwe. Ya, reka rero dukomeze twe Nyagasani. Nyagasani, dore umwana. Wabanyije. Ariko mfasha. Mbwira niba udafite umukunzi basi. Basi mbwira niba udafite umukunzi. Kubera iki? Basi, ariko- Urashaka umumpa? Urashaka umumpa? Basi mbwira niba udafite Nyine umukunzi. urashaka umumpa? Eh? Urashaka umumpa cyangwa urashaka kumbera we? Basi tubwize ukuri. Nyine. Imbere ya kamera, ufite umukunzi cyangwa ntabwo ufite Icyo umukunzi? kibazo kireke. Urashaka umumpa, banza umbwire impamvu. Sibyo. Afite Umukunzi. umukunzi cyangwa ntawe? Ndabizi se mubaze. Urashaka umumpa? Ariko mana, ni akanyana. Bakita akanyogwe. Nturi akanyogwe. Ufite umusheri? Urashaka umumpa se? Eh? Urashaka umumpa? Yakira, soma hano. Hehe. Ahantu hose uri Ako ni kuhasambira mwana. ubuhehesi. Ubuhesi? Ubu ni ubuhehesi. Ubuhehesi buri he? Wagiye wifata. Ehe, nkugumane. Nagabanyije Ese wowe ubuhehe. uranyita umuhehesi, ndi umusheri wawe? Njye mvugira imbere ya kamera. Njye mvugira imbere ya Ntabwo kamera. umusheri wanjye. Mfite umukunzi cyangwa se mfite umukunzi? Ahubwo mbwira. Tugiye gushyiramo kandidatire zacu twese. Sibyo ra? Umva wowe Nari nzi ko ari udukurikiye, wowe. nawe ushyiremo kandidatire yawe, sobanura ufite umukunzi cyangwa tujye mu kibuga. Bivugira imbere ya None kamera. se uri iki? Ugiye kuntegera, njye nari nzi ko uri umukunzi wanjye. Niba uri kunyihakana wimbwira. Mubanze mubitubwire, mutugure n'amayoga tumwe, tubanze dutahe ubwo bukwe. Sibyo se? Maxa, hari ibintu utatubwiye. Oya, tusobanure ni gute waduteranya tuzi ko turi inshuti, Cyangwa baragenda mugakomeza bagakunda mani. mudukinakina, muducisha Bakundanira muri Mukundana korodoro. Mwagera mu bantu Nta mukunzi mfite. Ukibarishwa ngo namukunze, ariko mwagiye mubasaba. Imbere ya kamera, seriye se? Serebure. Serebure. Mba. Serebure. Umwana yakwemeye, nawe uracyazana ubucucu mani. Cyangwa se iminsi bateka imiti. Ariko mana, ariko Kora mana. ikintu kigaragaza koko ko ari Mana. Mbese urumva urarebwa. Reka gushukura sha. Dore mutumye Ndamuzanye. amafaranga. Eh? Ariko uyu nguyu amafaranga se wari uyafite hano? Bigenze gute se? Se warebye umukunzi, ni twebwe ure. Ariko se, Ngendera imbere ya kamera. Bari kugutera isoni. Ariko guki Uri kuntera isoni. Njongere. Abakobwa b'i Kigali. Kobwa agukubita agapasi, agakubita n'undi. Ariko Ariko ubu mu kanya wabona ari butahweho na batatu. Ariko sharanyerera mana mana. Joshua basebanya. Joshua afite uburaya. Mana. Joshua ufite uburaya. Gusa ariko ngiye kukubonye, ariko si ibitoki byawe, ariko se Itone ndabikozaho uko biri. Wagira ngo ni iby'abafundi. Akariyambarira amaherena. Shazana nkwambike. Reka kumwambika. Ntabyo unyambika. Wagiye kunda ke. Zana nkwambike. Nibyo mpora mbigisha. Nubyanga aragera hirya ayambika ayandi, usanga uzanye ubugoryi. Ntago agukunda. Ntago tubivugira imbere ya kamera. Vuga vuga. Zana nkwambike. Nona umva, ajya yirinda kurakaza abapambi. Iyo byanga Yo. Ariko arambeshya, ariko nabanza abyereka abantu imbere ya kamera. Yuko ngukunda. Bivuga ati: "Mfite umukunzi, ntawe ni njyewe." Mfite umuntu, nta wundi mukunzi wundi mfite, nguyu turi kumwe. Nuwe iki? Oya, hari indirimbo, umva, hari abarokore baririmba ngo: "Mfite ikimenyetso kirenze kimwe kinyemeza yuko uzangirira neza." Oh, mfite. Ikimenyetso kirenze kimwe. Ntabwo mwebwe mufite ayo majwi mwayinjiza ku Mana, mwumva ukuntu bavuga ngo ni ibijwangajwa. Reka turebe. Aka k'imoso ntabwo gakunda gukora akazi uretse gufata intuza gusa. N'umuhande. Ako se watuje. Erega uyu ni nkaho twareranywe twotsanyije runonko. Urumva? Uyu ni isiniya basangiriraho. Ni parada. Oya kunyumvisha byonyine. Ase uyu wanyumvishije. Oya niyo wankora wenyine. Yego man, ariko dore. Nuko Imana. Tuve mu rwenya. Uyu mwana arakeye. Biramureba. Arahiye. Biramureba. Erega ntabwo wabura kubona. Aceye se kurusha. Umva reka nkubwire. Umva nkubwire. Uwawe wari wewe umva. Niyo afite imyaka turavuga ngo ni amaribori. Ubu niyo yameze ngo. Uzi ikintu nakubwira se. Ubundi urumva urukundo nirindagira ry'ubwonko. Ubwawe bwakurindagirije kuri ubu. Nanjye ubwanjye bundindagirije kuri uyu. Utantuka mwana na none. Maze niyo umukunzi wawe umubona umukunda afite igihanga ngo umukunzi wanjye ufite inyinya nziza. Ambase nta kuntu wamfasha tugakubita iyi kipe ko abana bari kunshwe. Ngaha turabatera ariko. Hagira wongera kunkoraho. Muratuzanaho iby'inkundo ejo mukadukina. Twaza imbere ya kamera ngo tubabarire ngo tubwire umukunzi wawe kandi uzi ko mwavuye mu buriri mubisoje mubana mu buriri mubana ndanakwiyamye wowe ahubwo ibintu byo gucecanga abantu ngo batwumve. Nose mwaje kutwumvira ahangaha. Twebwe se turi urwagwa turi iki mutwumva mute? Yatambaza kanungu tuba tubonye uburyo urakara. Iyo mushaka kutwumva se mukaza mugakanda. Ibyari byishimo tubigira isosi se. Tubigira isosi se mubibona. Twanabahuta da. Ibyari byishimo tubigira isosi. Twebwe twanabahuta. Tubigira isosi. Mumfashe. Bareka nkubwire urumva uri umugabo. Urwana n'uwo mugore mugenzi wawe. Urwana n'uwo mugore mugenzi wawe. Reka tubakize ariko. Umva oya. N'uwo mugore mugenzi wawe. Mani mwino muze mwicare. Bareke. Hanyuma se buriya bareke bagende. Sikusetsa. Reka tubakurikire. Oya ntabyo kubakurikira. Ngwino tugane uko twanze. Uri kumva? Ngwino mbanze nkubwire. Ngwino mbanze nkubwire. Oya ubonye se mwe ndaciye ukwe. Buriya bariya bantu. Uri kumva? Icara gato yabanze nkubwire. Icara gato yabanze nguhe n'amakuru woze uzajya umenya ukuntu uzajya ugenda we mu bintu. Uri kumva? Wewe buri mu bintu buri utazi. Bariya bantu natereswe bombe baranterese. Uri kubyumva? Uri kubyumva neza? Kagira amakuru nyirangara. Uriya mwicanye buriya nawe yaranterese. Niyo mpamvu uri kubona yarazanye ibintu by'imirwano. None ko nawe yizanye? Oya ngise ndabizanye ngise nkoze iki? None kandi wanjye yaraguterese. Yaranterese uriya wawe n'undi nawe kandi yarasanzwe abizi. Amafoto ye nayamweretse. Nene amafoto ye nayamweretse. Niyo mpamvu rero ubonye urwishigikiye ararusoma. Urwishigikiye ararusoma. None se uvuze. Nanjye so shaka turwane. Umugabo wanjye yaraguterese. Ndakira mutaraba. Okay, imbere tugende barabisobanura ngo abari aho bari abantu bari bakiza. Turabisobanura. Oya cyangwa.